Iza kwimwese mwese mu kwice BTN TV muri aya masaha uyu mwe tubageza amakuru akabara amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira General retired Romeo Dallaire ya wari uri mu Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi yasabye urubyiruko rw'Abanyarwanda gukoresha amahirwe yose bafite mu kugera ku iterambere ryose rishoboka n'abantu 18 bakomerekeye mu mpanuka y'imodoka yabereye mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi hanze y'u Rwanda turaza kuvuga ko mu gihugu cya Libya imirwano hagati y'imitwe ibiri ikomeye yitwaje intwaro yahitanye abantu bagera kuri 27 abandi barenga 100 barakomereka ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira n'amakuru twabateguye nk'uko nari mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi General retired Romeo Dallaire wari mu Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 ndetse n'umwanditsi w'ibitabo Ishmael Beya basabye urubyiruko rw'Abanyarwanda gukoresha amahirwe yose bafite mu kugera ku iterambere ryose rishoboka abagabo bombi banyuze mu bihe by'intambara ubutumwa babutangiye muri BK Arena mu gice cy'iserukiramuco rya Giants of Africa cyiswe The Dream Big Education and the Leadership. Iri serukiramuco ririmo kubera i Kigali mu Rwanda kuva ku itariki ya 13 rikazageza ku ya 19 Kanama rikubiyemo ibikorwa bitandukanye mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 20 imaze muri Afrika. Akaba ari ibikorwa bigamije guha urubyiruko urubuga rwo kunguka ubumenyi n'ubushobozi bivuye ku bantu bakomeye mu nzego zitandukanye zirimo siporo imyidagaduro ubucuruzi ndetse na politike General retired Dallaire ukomoka mu gihugu cya Canada akaba yari umuyobozi w'ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bwo kubungabunga amahoro mu Rwanda minwari mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi yabwira urubyiruko ko rufite mu biganza byarwo urugendo rwo kugera ku ntego bafite badategereje undi ubibakorera naho umwanditsi w'ibitabo Beya uvuka muri Sierra Leone akanabaha impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu we yavuze ko nta muntu n'umwe urubyiruko rukwiye kwemerera ko rubwira ko rudashoboye ahubwo ko rugomba guharanira impinduka ku isi yanatanze kandi ubuhamya bw'uburyo yabaye impunzi ari umwana muto w'imyaka 13 gusa ubwo iwabo hagabwagaho igitero n'inyeshyamba ndetse icyo gihe agahatirwa kujya mu gisirikare akaba yavuze ko kujya ku rugamba uri umwana w'imyaka 13 atari ikintu cyamworoheye na mba gusa ngo yakoze uko ashoboye kugira ngo yerekane itandukaniro Lieutenant General Dallaire wahoze hari n'umusenateri muri Canada nawe yanditse ibitabo bitandukanye birimo icyasohotse muri 2003 kivuga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi cyitwa Shake Hands with the Devil tugenekereje mu Kinyarwanda bikaba bivuze kuramukanya na Sekibi Dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo umubyeyi witwa Uwimana utuye mu murenge wa Musange wo mu karere ka Nyamagabe kuri Batabaza inyuma y'amafaranga y'ingoboka yaragenewe muri gahunda ya VUP ngo yariwe na bamwe mu bayobozi reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Remi Ngabonziza ikibazo cyanjye bambwira yuko kizakemurwa na perezida ngo ariwe nzajya njya kureba aho iyo mbaregeye byose bambwira ko perezida ari buzabikemura Wavuye Nyamagabe gihe ki? Navuye ejo sa 12 n'igice. Waraye he? Naraye hano amagazini naho naraye. Hano hasi. Hano hasi niho naraye. Ni Mukamana Tamari uturutse mu majyepfo y'Urwanda mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Musange ukomeje gutabaza nyuma yaho amafaranga y'ingoboka yagombaga guhabwa n'ubuyobozi yaje kuribwa n'umunyamabanga nshingabikorwa wo mu murenge wa Musange nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo amafaranga ashobore kuba yaribwa ikibazo mfite ni inkunga y'ingoboka nahawe muri gahunda ya VUP nkajya nsinya abo muri sako bakambwira ngo barajya kuyagura ibiryo by'ingurube ngo badushingiye koperative Koperative birangira baterekanamo izina ryanjye. Barega mbabwira yuko bagomba kunsubiriza amafaranga kuri konti yanjye kuko bahakanye ko nta zina ryanjye ririmo kuko nasinyaga bakayakuraho bakambeshya gutyo ko bagiye kurigura ibyo biryo by'ingurube. Kuri ubwo buryo umurongo byahawe nagiye muri perezidanse bababwira yuko bagomba kunsubiriza amafaranga kuri konti. Bababwira inshuro zaba eshatu ariko ntibayahashubije ahubwo iyo bagiyeyo nka gitifu umurenge aragenda akababwira ngo dore nabaye umusenyateri wa koperative kuri ubu ngubu nari nagarutse kureba perezida
noneho kubera ko nzi ko iyo mageze bambwira ngo ninitahire ndavuga nti ave nge kureba umunyamakuru noneho banangira amakuru. Akomeza asobanura iby'iki kibazo ndetse agasaba ko akagombye kubagira igikorwa kugiraga n'ubuzima bubi arimo kuri ubu ngubu ashobore kuba yabukurwamo. Kuri ubu ndasaba ubuvugizi uko bazana bo bakirebera bakareba uko abaturage twakandamijwe bakarengane ndi gukorerwa agashingiye yuko ndega abayobozi bo batanyemurira ikibazo. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musange maze adutangariza ko ibiri kuvugwa na Tamari atari ko bimeze ndetse n'aya mafaranga yayahawe. Kumufasha ni ukureba ko ibyo avuga ari ukuri kandi twarabikurikiranye ko dusanga iyo nkunga yarayihawe yaciye kuri konti nta bindi nkunga bavuga nyinshi kuko indi yaciye kuri konti yagiye muri banki yarubikirana itariki ya banki yatanga amafaranga yagendaga anyuraho abikura abikura. Nibwo twahise tuvugana n'umuvunyi mukuru kuri iki kibazo Honorable Nirere Mandeline maze agaragaza yuko iki kibazo cya Tamari kigiye kuba cyakurikiranwa kugira gashobore kuba yarenganurwa. Umuyobozi buriye by'umuturage arakurikiranwa iba ari icyaha gihanwa n'amategeko. Icya mbere ni uko umuturage wagomba gusubizwa ibyo yagomba guhabwa. Ikindi cya kabiri ni uko umuyobozi wagomba umuyobozi wakoze amakuru byaha agomba kubikurikiranwaho. Niba nko kuri iki kibazo urugaragara cya VUP Nyamagabe nimba uko amafaranga yarasohotse umuturage agomba kuyahabwa. Nimba ari amafaranga agomba guhabwa niba ari iki gihe umuturage agomba kuyahabwa ubwo umuntu rwabikurikirana twabikurikirana tukabaza kuko nimba amafaranga yarasohotse umuturage yari ku rutonde akaba amafaranga yarasohotse yagombye kuyasubizwa ariko n'umuntu wayanyereje nimba yarahawe kugenza akayatwa agakurikiranwa agahanwa. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru niko umuvunyi mukuru yaramaze kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe maze umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe amwemerera yuko koko Tamari atigeze afata aya mafaranga ngo ahubwo amafaranga yasohotse maze akaza kwishyurirwa ubwisungane mu kwivuza bwa bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Musange. Ukaba wakibaza icyatumaga uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musange abeshya itangazamakuru ko Tamari yafashe aya mafaranga kandi atarigeze ayafata bikakuyobera. Yakiriye ko ngenda nkategereza umuvunyi akazaza akayamesha akazaza akareba ko naba narayashyikiriye koko. Ufite icyizere none ugize icyizere? Ngize icyizere. Ubundi ni iki cyatumaga wirengagizwa nkana ubwirwa ko wayahawe kandi utarayahawe? Impamvu byatumaga banyirengagiza ni uko ari ubuyobozi buyafite n'ubundi ubuyobozi bwa Musange nibwo bwadushingiye koperative. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyamagabe mu majyepfo y'u Rwanda. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Abantu bagera kuri 18 bakomeretse kuri wa gatatu tariki ya 16 Kanama ni nyuma yo gukora impanuka y'imodoka. Ni impanuka yabereye mu murenge wa Gacurabwenge wa karere ka Kamonyi mu gitondo cyo kuri wa gatatu. Iyi mpanuka ikaba yabaye ubwo imodoka yo mu bwoko bwa Coaster ya sosiyete itwara abagenzi ya Capital cyangwa Capitale yaturukaga mu mujyi wa Kigali yerekeza mu karere ka Karongi ikagongana n'ikamyo itwara peteroli yavaga mu karere ka Muhanga yerekeza mu mujyi wa Kigali. Amakuru atangwa n'ishami rya polisi rishinzwe umutekano mu muhanda ivuga ko abantu 18 bari muri Coaster bakomerekeye muri iriya mpanuka mbere yo kujyanwa kwa muganga. Aba barimo 5 bakomeretse mu buryo bukomeye na 13 bakomeretse mu buryo bworoheje. Amakuru avuga ko nta muntu n'umwe wigeze atakariza ubuzima muri iriya mpanuka naho abajyanwe kwa muganga kuri ubu bari guhabwa ubufasha. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda. Amakuru aturuka muri Libya cyane cyane mu nzego z'ubuzima aravuga ko imirwano hagati y'imitwe ibiri ikomeye yitwaje intwari Tripoli yahitanye abantu bagera kuri 27 abandi barenga 100 bagakomereka. Urwo rugomo rwatangiye kuwa mbere tariki ya 14 Kanama ni nyuma y'ingabo zidasanzwe zibumbiye mu mutwe wa CDF zifatiye umuyobozi wa Brigade 444. Kuva ubwo impande zombi zarahanganye byeruye kugera ubwo Brigade ya 444 irekuriye umukuru wayo kuri wa kabiri tariki ya 15 Kanama maze ibona gucogora. Imirwano yakomye mu nkokora ituze ryari maze ukwezi Tripoli nyuma y'aho impande zombi zari zarafashe umurongo wo gukuraho ubushotoranyi ubwo ari bwo bwose.
ni ku masezerano y'amahoro yumvikanyweho mu mwaka 2020 ariko ingengabitekerezo ishingiye ku moko yashinze imizi muri Libya horiteza ihangana rya hato na hato. Bisanzwe makuru tuba twabateguye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka none kuwa gatatu tariki ya 16 Kanama ni umunsi wa 2029 mu minsi igize umwaka ibivuze ku mwaka 2023 asigaye iminsi 136 kagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka tariki ya 16 Kanama umwaka 1841 nibwo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika John Tyler yanze hishyirwaho ry'inoti yari igamije gukoreshwa muri banki ya kabiri y'iki gihugu. Ibi byarakaje bikomeye abayoboke bo mu ishyaka rya Whig Party bakorera imyigaragambyo ikomeye imbere y'ingoro y'umukuru w'igihugu. Naho tariki ya 16 Kanama umwaka 1858 nibwo perezida James Buchanan yatangije ikoreshwa ry'umugozi mushya mu itumanaho urenga inyanja ya Atlantique rikaba ryari riteye imbere muri ibyo bihe. Uyu perezida yatangije ikoreshwa ry'iyi gahunda arimo asuhuzanya n'umwamikazi w'Ubwongereza Victoria uretse ko iri koranabuhanga barikoresheje mu byumweru bike. Tariki ya 16 Kanama umwaka 1945 nibwo hishwe wari ministre w'Ubuyapani Kantaro Suzuki. Muri uyu mwaka kandi w'1945 umwami w'abami w'Ubushinwa Manchukuo yatawe muri yombi n'ingabo z'icyahoze ari igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Tariki ya 16 Kanama umwaka 1954 nibwo hatangijwe ikigo gishyira ahagaragara inyandiko zijyanye n'imikino cyitwa Sports Illustrated cyatangiye ari ikinyamakuru cy'imikino muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tariki ya 16 Kanama umwaka 1960 nibwo igihugu cya Cyprus cyatangaje ubwigenge bwacyo maze kibohora ingoyi y'ubukoloni y'Abongereza. Muri uyu mwaka kandi w'1960 nibwo Joseph Kitinga wagenderaga mu mutaka cyangwa parakute wo muri Mexique yasimbutse ahantu harehare cyane hareshya na metero zikabaka 331. Aka kabaye agahigo ko gusimbuka ahantu harehare mu mateka y'isi umuntu yasimbutse hafashishijwe ballon byabaye nk'igitangaza gusimbuka ahantu nka nta ndege ikoreshejwe. Na utari cya 16 Kanama umwaka 1964 mu ntambara ya Vietnam hahiritswe ubutegetsi bwa Dong Van Minh bikozwe na General Nguyen Khan abaperezida wa Vietnam yepfo hahise hashyirwaho itegeko nshinga rishya ku nkunga y'ibiro bihagarariye inyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri icyo gihugu. Na tariki ya 16 Kanama umwaka 1972 nibwo habaye kudeta yari igamije gukura ku butegetsi umwami Hassan wa kabiri wa Maroc iki gihe harashwe indege y'uyu mwami ubwo yagarukaga mu gihugu cye. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, nshimira Yiferi uri ku buhanga bw'ibyuma, reka mbararekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.